Hey, ye dore agashya, dore umuganga uvura abandi ntibakoremo, nta wundi ni muganga Kivumbi. Waba warabaswe na zimwe muri zino ndwara zikurikira: igifu, umwijima, amibe, kwikinisha, kurangiza vuba, abagore babuze imihango, umugongo udakira, umwingo, kubyimba amaguru, amarozi y'amahuhirano. Ese wa mugore waba warazinzwe ntubimenye? Hehe, igisubizo nta kindi, gana muganga Kivumbi. Ukeneye ubundi busobanuro, hamagara nimero ziri kuri screen yawe. Umpe agandi. Ndaguha amezi 8. Kandi ujya mu rugendo n'ubundi ugiye gusubirayo. Yego, kuko ngiye gusubira ndashobora guteba rero na mukuru natevye. Shanya mume ndahantu impamo y'Imana muri kuharongera. Uzi uko mwavutse neza we. Kirungukaga. Nsahantu nawe tekereza umuntu ugiye kunsigira mu mafaranga. Ariko niko Imana ibaga yarabiremye. Ndashaka kuvuga yuko rero aha manegi kurabashira wanje nta bindi bintu mba ndimo. Reba izo ntoki zawe, rebe n'izanjye. Uzi imitsi rero, impamvu wowe uri keza, ubwo izi mitsi nje nemerewe gukora ndi kugaguha. Kubera iki? Ngo nizo mari zanjye. Ntabwo ari ibintu bimeze rero. Ariko rero ntacyo ubandanye, ntuzi ko ari bizinesi shahu. Kazi kikigiye ko kabuze. Mwemera ugarame. Ntabwo ari ibyo ariko nawe muto. Ntabwo ari ibyo ndiko ndavuga. Asabwa kandi kazi wabura gukorera ngo mafaranga muri Kenya fise sheri wanje sinabikubwiye. Sheri wawe? Yego, kandi yarampropose. Yarakubahuye? Nyine yanyambise impeta, tushobora gukora mariage. Mwajye ku misiyoni se? Oya ntabwo turajayo, ahubwo nivyo tugiye gupanga. Cyo nyihera ngo mafaranga dawe ugende urashaka bagutaganyura. Ndashaka kuyakuriha kuri telefone. Gusa rero kuri telefone si ntabwo aguha nimero ya konti. Ntacyo hari ikibazo se yimpereza. Ntitonde. Ahubwo ikindi cyane nimba muronkeragayo cyane wazambwiye nkakohereza n'umugore wawe akajayo. Akaza mu biki? Akaza mu biki? Si byahara akandi kazi kabaga karimo. Nkubwiye ko uri kuriyumvira ko ushobora kuba ngenda wibaze ko ari ibindi bintu ngiyemo. Sa ubu kujya guca bakagabara ugataha. Aho uzi ukuntu maje kuba umuzungu neza neza. Hama iriya serire ndashaka kumubwira mukayinshyiriramo. Hama mukanteramo n'amarangi. Hama rire bati ryo hejuru n'ubishirwa ari. Nsiga amafaranga rero. Singiye gukurira amezi 4 nyene yandi. Ntacyo. Mezo nimero de compte hama. Tugenda ugampe ku mwajeni. Kanze negeke. Yantumbagane sinzi mbere. None basi rero nje kurutira basi ndakuzanira. No urashikayo. Oye tonde, itagenda n'ubundi ntabimenye ko wagiye. Ariko sha warahindutse. Ubu iyo urimo kogera ukwireba uko wavutse ubonaga hameze hate. Dore iryo tako sha. Biki amakuru yawe? Meza mama. Urakomeye? Meze neza. Hakumenya ibintu bambwiye ari byo nuko usigaye wambara. Se mama sindi mu rugo ndeba. Nese ko uri mu rugo bishatse kuvuga ko ugomba kwambara gutyo. Se mama jya umenya ko turi abasirimu. Imyaka mfite rwose nyemera kwambara gutya. Wese ko bambwira ngo ni kwambaraga mu bukobwa. Hari kera nyine ntarakecura. None se uragira ngo nambare nkuko wambara nyine ukecuye mama reka tujye twambara nanjye n'iby'abasirimu. Kandi we dukurikize. Ko burijya ibintu umusaza wawe ari kumbwira wasanga byaba ari byo. Byakubwiye ngo iki? Se reka mubaze mike. Ariko ubundi mbabarira umbwize ukuri. Niwe mukobwa ngira, sibyo? Kandi buryo umwana w'umukobwa aganira n'umubyeyi we cyane. Ndabyumva. Akamubwira amabanga yose kandi nyina akabasha kumusobanurira. Mbere yuko ikintu kibasha kugera hanze, byibura ukabanza ukaganiriza umubyeyi wawe mama wawe. None se ugeze aho utangira kwinjira noneho mu bapangayi ujya kwirirwa uryamana n'abapangayi banjye? Ngo iki? Njyewe Miki. Njyewe mama wapi? Mubaye bapangaye babanjije kumbwira ko usigaye ugenda mu basaza. Wirirwa mu basaza, wirirwa mu bagabo, ibyo byose ndabyumva nkumva n'amagambo. Noneho aho bigeze musaza wawe yambwiye ko ujya kurara mu nzu kwa Renzo. Urimo urabyumva? Renzo uyu nguyu. Renzo bari Renzo uriya mwana ubona ese koko miki udashatse no kwirirwa wiyandarika uriya mwana koko wabuze abana b'abasore wabuze abantu b'abasore bakuru utagiye kwandavurira kuri uriya mwana. Mama ni Regis yakubwiye. Mumurekure nta hantu hajya ndabizi. Mumurekure. Mwegereye. Soro icara. Soro tuza. Icara. Mwitonda ariko nta hajya mwebwe murabona ari bujye he. Nta hari bujye ndabibona. Soro tuza sibyo? Tuza tugusengere. Umuduha umwanya. Buretse. Soro. Ntabyo barya muva muduha umwanya dusenge. Sibyo? Mujye kwariye soro. Humura ntago bari kurya ibiryo byawe tuza sibyo? Tugiye kumusengera mwebwe muye muretse tugiye. Soro fasha wicaye. Musengere rwose. Fasha wicaye. Soro subize ko mureka akavuyo mwebwe murabona agiye kujya he? Ni Regis nyine. Mbese yabimbwiye akubeshyira. Akomareka nkubaze nawe ujye undeba umenye n'urwego wankira uriya Renzo koko ubu ndo kurana na Renzo. Njyewe byanyumije umwana ungana kuriya ngaho reba ese basi waba ujya gukora amafuti y'ubusambanyi wajya ureka kubikorera hano mw'iyi quartier y'abantu bakuzi cyangwa mu gipangu mu bapangayi banjye byibura ukagenda iyo ku gasozi iyo aho abantu batakuzi bari akaba ariyo ujya kwirirwa ukorera iyo mico mibi. Nge barambeshyera. Kuzi ko burya ivu rihoze ari ryo ritwika inzu. Ese wabanje ukanyumva mama ngiye igihe merukanira na Renzo nigihe yazaga kwishyura amafaranga akabura Regis akayama akongera akagenda agora na Regis ngakamuniga akagaruka akayanyaga nibwo merukana na Renzo ikindi gihe nawe na Renzo ni ryari koko isibye kumbeshyera. Ntangarenza wambwiye amafuti ya musaza wawe yose ibyawe kuki utabashije kubimbwira? Ngiye nakosa nakoze ibintu byose ni musaza wanjye. Ngiye nareke gufatanga amakosa yatangiye ngiye gushaka ibintu ambeshyera arambeshyera. None se ubu ugiye kuvuga ko musaza wawe abeshya ambwira ko yakubise Renzo kubera ukuntu we wagendaga kurarayo? Yakubise Renzo kubera amafaranga y'inzu ye yampaye ntago yamukubise ngo kubera ko nari narayeyo. Ariko ibintu byanyu n'ubu ngubu bintera urujijo. Bintera urujijo pe. Arakubeshya cyangwa uzabaze Renzo nuko yamaye amafaranga y'inzu bahura akamukubita amubasha kumwe yayampaye ariko arimara nawe. Yewe urujijo rw'aba bana Thierry yegera hino mbanze kubwira. Nterewe neza. Ego. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. None se wari ugiye he ko mbonye ucomekeye hariya hirya? Nutunajya hano ku muhanda. Utuntu two guteka. Ngiye guteka. Nakubaza se niba nta kibazo bitwaye? Oya nta kibazo. Ko kuva naza ntarabona mama wawe arahari? Soro. Soro wamvurirwa tuzi sibyo? Si turi inshuti njye nawe suri kunyibuka. Basi soro. Soro bakangubwiye basi ndagutera mu kanya. Ndagutera mu kanya. Nkanyumva nkayicara hano gatoya mukaye ndahita nguterura. Icara we nyumva neza sibyo? Soro bareba hano. Ndeba basi nyumva. Ntabwo nakwangiye kuguterura. Soro icyo ushaka cyose turakiguha ariko tugusengere tuzi. Ngaho mbakubita. Soro bakubitana ni bibi. Sibyo ndetse ngaho bakubite basi ariko tugusengere tuzi. Ikibuno. Navuga ngo ikibuno. Ndeba yabyanze. Nabakwemerera. Ikibuno. Ikibuno nyoko. Ikibuno. Arabikora byanyabyo. Ibyo washatse twabikoreye. Kandi ngo muraceceka namwe mugabanye amagambo. Sibyo reka tugusengere. Asize ubundi bintu pasiteri wabaye ubundi ngubu. Umuntu agira uburyo atwara umuntu bitewe n'uburyo amubona nyine. Kugeza wa muganga. Someze neza none. Ngapfukama tugusengere. Denzo mufate agaciro. Nta kintu bamureke nta kibazo. Nta hantu ajya, nta hantu ajya. Nanjye ndabafasha gusenga, nanjye ndabizi. Tujye kwizera twese. Twizere karakira mu izina rya Yesu. Amen. Ntabwo wakwizera inkoni ziri kukurya mwana. Ayo bankomeje humura. Mana nziza, Mana igira neza. Waravuze ngo icyo tuzazirika mu isi no mu ijuru kizazirikwa. Dukeneye kubona imbaraga zawe ziruta izindi mbaraga zose. Haleluya. Mu mbaraga zawe turasenye. Mama amaze iminsi yaragiye. Yagiye nyine safari. Ubwo urumva nyine aza rimwe nko mu mezi 3 gutyo. Isafari? Ubu noneho amaze igihe kinini adahari. Namaze nk'amezi 3 ataraza. Ubwo se ninde uzaza unyishyura niba mama wagenda akamara amezi 3 atariyo? Nyine mama ajya kugenda yasize ahaye Regis amafaranga y'amezi 2. Icyarimwe se? Icyarimwe agiye kugenda. Noneho narangi ayo mezi navamo azajya anyohereza amafaranga noneho mwishyure Regis. Wishyure Regis. Ubwo ninjye uzajya uyahereza kubera ko naraje. Waraje narakubonye. Nta kibazo. Ubwo nzajya Regis. Uyu uzajya uyahereza njye. None se uzayahereza Regis gute kandi naraje? Sawa reka nihute njye ko. Sawa rero nibyo nakubazaga. Yego. Urumva ko Regis bamuhaye andi mafaranga y'amezi 2. Ngeze akaba ari ngiye azaza kukubwira ibintu wambeshyera ukabyumva uri kumva ko hano hose yabaririye amafaranga kandi n'abanga ejo bari kujya kubishyuza ngo batinze kwishyura. Have nawe ntago woroshye. Nibura we nta mafaranga yariye wowe ujya mu tuzu tw'abasore se wirirwa witsimbatsimbamo mu bapangayi bawe. Se mama ibintu yakubwiye wabyemeye? Ntabyemera. Ubu se nabuzwa n'iki no kubyemera umeze gutya? Ibimenyetso. Niki cyonyine ni ikimenyetso. Ako se mareka nkubaze wambara gute uri umukobwa cyangwa uzi ko batabitubwiye barumuna bawe? Barabikubwiye nge nirwaga nambaye amakariso se ngo ni ikabutura nambaye. Ese sindi mu rugo? Hari ahantu ngiye. Erega kuba uri mu rugo ntabwo bivuze ko ukomeza wambaye iyi. Iyo ufata n'agatenge basi ukarenza. Iki se abantu bakabona amaguru yanjye gute? Yewe bimwe bambwiye nibyo. Ako mama wajya ureka ibyo bintu ko. Ubu nsigaye ngenda abandi babyeyi bakanoshanya inzara ati dore wa mubyeyi wabyaye ibirumbo gusa. Ikirumbo ni Regis ntabwo ari njye. Naho wowe se uri masera. Umutima w'urugo. Sawa nyine ba mutima w'urugo nuko baba bameze burya. Kubundi wagiye unyumvira ko ndi mama wawe koko. Uzumvira nde? Yesu, shitani genda! Fire! Tukanye dayimoni n'imbaraga zose zisa nazo. Mana igira neza kiza umukozi wawe. Mana ivuga ariko bategeka bigakomera. Mana tugukeneye. Tukanye umwana wawe. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Igaragaze wa Mana we. Igaragaze wa Mana we. Dukeneye imbaraga zawe. Mu izina rya Yesu kiza umugaragu wawe. Kiza umugaragu wawe Nyagasani. Saba bazagukorera. Niyo mpamvu tukwinginze. Umugirire neza Mana. Mu izina rya Yesu Kristo. Fire! Fire! Mu izina rya Yesu Kristo. Fire! Mu izina rya Yesu Kristo. Nyagasani uduhe ubushobozi bwo gutegeka ikintu mu isi cyose. Ni nayo mpamvu icyo tudashaka mu isi tucyanze. Imbaraga z'umwijima zizirikwe zitangwe mu nyanja y'ikidaturwa. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Ndumva imbaraga zo kunesha. Ndumva imbaraga z'ubutsinzi. Mu izina ryawe Yesu Kristo. Ushimwe ko ubikoze. Ndumva imbaraga zawe. Ndumva umuriro w'umwuka. Ndumva umwuka wo kunesha. Ndumva ikirere cyiza. Ndumva ikirere cyo kunesha. Icyubahiro ni cyawe Mana kubikoze. Mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mana. Urakoze gukijije umugaragu wawe. Amen. Ari he se? Ari he? Wa musazi uzi ko ari seriye. Injira. Mwiriwe. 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 Nashakaga Miki. Uri gushaka nde? Miki. Uramuzi? Miki si inshuti yanjye. Uzi ko ngiye nabona impamvu Miki yambara kuriya nirirwa ndeba? Kumbi ni wowe. So mama, ubu koko umukobwa wawe n'ukuntu ari mukuru uravuze ngo ni njyewe utuma yambara kuri none se ubundi bitwaye iki? Rega nibyo bigezweho. Bigezweho. Ubu urumva nta soni? Reka kundumuriraho urwo rundu we. Mbega ukuntu ruri kunuka. Reka kunjira izo mbaraga saza. Ure na macinya kabwira bwe. Ubwo riri rwokenerwa rugucyarwa. Gwe ninuza. N'imvura. Umva Nyanza yino kandi wa mukobwa we. Ubwo munwa gwawe gumeze nk'ugwisande. Utinyuka untuke. Ubwo gwawe se. Ubwo se wowe undukiye iki? Uri kunkubita icyo gikoti unjijije iki? Ikintu wagira ngo carorowe nticarezwe. Aha, wowe wararezwe. Ubundi yagiye hera. Sinzi ngo yatarakiye yewe. Nta nagusobanuriye. Ariko sha ugira umugore ugira akaguru. Ehe, none si nana. Aragaruka ryari? Ngo? Aragaruka ryari? Ntukambaze ibyira ntumbagana. Ujura mwibariza. Iteka muhoraga mutongana mupfagiye. Urarega sha Nyanza ino nubwo urukundeba uku ntabwo ndi hamwe n'impamo y'Imana. Byagenze uteze? Byagenze? Ubu nzavamo ngana nte. Umva se. Ndi ku rutonde rw'abari guhigwa. Guhigwa? Ngo bagiye kunjana. Bakujana he? Ugiye kuja muri Amerika? Kora hano rero. Ngorera hano. Nduvuze ngo bagiye kukujana. Amerika y'uburoko sibagaho. Hewe, so nkawe utaniye n'abari bari kudukatira. Ngo bagiye kugufunga. Bagufungira iki se? Ariko data we ngo baranjanye. Uri kubarirwa ku ntoki. Uri kubarirwa ku ndoki. Kandi muri iki gihugu nta hantu wahungira. Ni kuzimu ngo bagukurayo. Ariko nizere ko utanyuze mu muhanda iyo ngiyo. Ndahanyuze. Wambaye gutyo no ku maboko mbona n'agatuza byose bigaragara birangaye, uri umwari se? Se niba basi mutubaha n'abantu mw'abakobwa koko n'Imana ntabwo mukeneye kuyubaha. Nta soni. Reba nawe ukuntu wambaye, ihere hasi ku birenge uzamure, reba nawe. Noneho wageze ku ntoki, ubu wabuze n'akantu k'agakoti wambara ukarenzaho, warangiza noneho ukavamo umwari muzima kandi ukaba wambaye neza. Gemba mbona gutyo nta kintu bitwaye. Nta mubyeyi ugira? Ndamufite. None se we ntabyo arakubwira basi? Ngiye mu rugo nta maji nta kintu biba bibatwaye. Ngo amajini? Ya, ni amajini wanjye ni iji na mere ni iji nariho. Nta majini rero ashakana muri urugo rwanjye. Urimo urabyumva? Vira mu rugo ujyana ibyo iyo myambarire yanyu hirya. Ese wambwiriye Miki ko mushaka ni ntabwo uri kuntega amatwi. Nuza wambaye neza wikwijuza mu rugo. Ngo bagiye kukugirute. None inkuru hose yabaye kimoma. Buri wese yahawe ngo ikiraka cyo kumpiga. Hari ikintu ndekereje. Igiki? Hari ikintu ndekereje. Tiba umva nyine. Ubwo ndago ugiye kuzi. Ni Mariya cyangwa narengereye. Oya, ntabwo ari byo kurengerera. Ubwo ndago ugiye kuziri iyi nduza yawe. Ngo baranje. Ngo nguzi. Maze nangaga igerengesho ryawe. Urukundo nkorogoshora ushaka kumenya impigi nakayihatse. Ngo ngiragumo. Nimba nkubwe ngo baranjanye nsengera. Hari ikintu nkubwiye. Nsengera se ndazi ikindi uzira. Nyanza ubu nkora iki? Ngira inama. Karongo ubwiza ukuri. Mungire he. Koza ahubwo abantu barihanganaga wari waratinze umva wari waratinze. Arega nawe iyo nduza yawe ndakinyabupfurigiraga. Ngaho kubana, ngaho ku bantu bakuru, ngaho ku bakecuru, ngaho kuki? Nunayikuzanaho. Abantu yakora ariko mbabare ndebere ukuntu. Kari uko nitondaga mvuga ngo Feruje twaturutse ahantu hamwe nganga kumuhemukira ninjuro zingaye washatse kundura hasi nganga. Umva fata ibihandu hose unyibwira. Cyageze ko ari uko watezwe n'umucacu ukanyibambaza uha kugwa. Ngwibambazwaho? Nanjye ndindi gasani. Njyewe ngwibambazwaho. Ariko wagiye Nenje wari ukwisutseho. Cyakoze mva ngubwire ibintu wigiraga hano. Nugerayo uzumva ukunda ukwiye kwifata neza. Yaranjanyeho karinda. Orororo ukunda ibiryo we, imbungure zirakubonye. Ukunda ibiryo. Nta turayi tubagayo. Eberayi zo ni kwa nyoko. Umva. Eberayi. Kubyo nageraho nkabura agaceri. Ndumva aragugiye mu butembere. Wakintu wanarya impungure niya nibe nkamara kabiri. Erewe n'ubutembere uzabugiyemo. Ariko nuko bazamfungira hamwe n'abagore. Nanjye niko kanyamuneza. Bagufungirana n'abagore bayoboye imico yawe. Ko naje kumubwiriza ijambo ry'Imana wamubwiye nimba arimo ko wambaye gutyo ijambo ry'Imana nta n'isoni. Ndi kukubwira ntabwo nje kumubwiriza ijambo ry'Imana mubwire ko mushaka. Naringize ngo uje kumubwiriza ijambo ry'Imana ngaho genda niwambara neza uzagaruke nzamuguhereza. Siko namushakaga cyane. Ntacyo nyine umuhamagare kuri telefone nta nimero ye ufite kandi wambwiye ko muri inshuti. Rero ndumva ngiye kumutegereza hano. Umutegerereza ahantu hatari mu rugo rwanjye kuko nta muntu wambara gutyo ungerera mu rugo. Nese ubwo kwangu kujya mu rugo yambara gutya mukaba mubana none. Ese ubundi ntabwo uri kunyumva nzane umuhini kugira ngo ubone ko ibyo ndi kuvuga ari ukuri. Nze muzane. Kira mu rugo gatsi. Abantu batambara neza nimwe muzaza muza kundumbiriza umukobwa nta soni. Uzongera ugaruke hano. Genda babyare koko bororoke. Genda ntavangura ngo ribaga muri gereza. Nanjye niho ndi kugaruriza. Wenda kujya nzabireke. Nibwirire bazagufunga ryari se ngo nzagusure. Ntabwo mbizi ngo ndi ku rutonde. Ntabwo uramenya itariki shani bagire vuba. N'ubu yisa wabona bahise bankaci. Ngasa nibakujane umuntu agire agusure. Ariko koko nyiranze nawe ndebera. Ubu koko aka kantu niko buriya no mu rukiko hari ibintu bakoraga nabo batarebye uburemere. Ufite umugusirora. Umva mbese agusirwa n'iminsi. Umva ngo ubwize ukuri cyakoza uzanyibwira itariki bazagufungiraho umuntu azaje afata umunzi akwibuke kuko ugiye gupfa imico yawe. Feruje bazaba bamukijije ikibazo umutindi gasani bazaba bamujanye. Bazajana karaga huyu uzakijana zabajanye. Aho uyu uzumva kanaka no marayimo ngiminzi ngita. Umva wakintu ikibazo ni imyaka mfite. Nuko gwaye kuko ufite iminsi ingahe kuzapfirayo. Si umuntu bamukatiraga ingahe. Cyakoza ngurikije amafuti gawe. Kandi buriya kiriya gikorwa cyo gufata ku ngufu cyo gukunda abagore kiriya. Siba. Waje areba ukuntu bivuga. Ukunda umuntu ukubwiza. Vuga igikorwa cyo kwiyeranja. We byita gufata ku ngufu. Cyakoze mva ngo ubwire. Ushacari kiryoshe. Ariko biryoha bishariye we ndi kwikanga. Sawa kwisa wabona bankaci. Umuntu wakuraze ndago yakarabye. Wakuraze ndago yakarabye. Wese ubwo ugiye ungiriye ihe nama. Bagufunge bagire vuba nzaze kugusura. Ariko we cha wanjye genewe unkozeho. Oya ansubira mu rugo wabona bankaciye. Uwo murahura umubwire ko napfuye. Ndaje. Hagarara aho Miki. Buhagaze gato. Ugiye ko numva uri gufata telefone ubaza ngo ndaje. Ugiye? Ngiye kureba mushiti wanjye. Ngiye kureba mushiti wanjye. Wambaye gutyo? Ese ma nambaye nabi. Ngo iki? Reba ubu nambaye nabi. Ndavuze ngo subira mu nzu vuba vuba. Sema wareka. Nareka? Nta soni. Uwo mushuti wawe ugiye kureba ni uwuhe? Nubuhe? Sheri wanjye. Sheri wawe wambaye gutyo. Nese manambaye nabi su. Genda uhindure vuba sishaka guterana nawe amagambo. Genda uhindure. Nese ndambariye imyenda. Nta myenda ugira. Iyo ngira iyo niwe muremure mfite. Igihe nari mari kumbi mwaragiye mwigurira imyenda y'utuntu tubagera hano. Urashaka kunzanira abana hano muri uru rugo? Asabaye mama ubu kuba nagenda nambaye gutyo bivuze ko ngiye kuzana umwana. None se ubwo sheri wawe wagenda wambaye gutyo? Yesu we. Ubwo uwo musheri wawe ugiye kureba umeze gutyo banza urebe nawe ukuntu umeze. Ubwo urumva uri bumucike? Ese mama arangira iki? Ubu koko nambaye nabi. Kandi rero Miki nagusekura uranzi. Mabu nambaye nabi koko. Ndakubwiye ngo subira mu nzu. Nese ndambariye. Subira mu nzu. Ntabwo turi kuburana njyewe nawe. Turi mu rukiko ku buryo tuburana. Ndaje iyo myenda yawe yose waguze nyitwike. Nese mama uragira ngo ngende nambaye iki? Ubu se wabuze ibintu wambara koko n'imyenda nzu ufite yose wabuze ibintu wambara? Utambeshye. Nta nubwo yumye weka imvura ejo yaguye n'uyu munsi yabyotse. Noneho wafashe imyenda yose urayifura urangije usigarana uwo wambaye gusa. Se mama rega nawe tugiye ahantu muri after party. Ubu urambwira ngo nanjye nambaye umwenda ugera ku birenge. N'isume se nayo wayifuzera? Se mama we wagenda wambaye isume ari wowe? Byarutwa ukenyeye n'iyo sumi. Ariko utagiye wambaye gutyo iyo mpenure yawe. Ese ubwo naba mvuye muri douche? Ese basi uri kunyubahisha? Urumva uri kunyubahisha koko? Basi reka ngende uyu munsi nambaye gutya ntabwo nzongera. Njye ntabwo nshobora kukwemerera urenga aha wambaye iyo myenda. Mama uzi ko abashuti banjye bagiye kunsiga. Ibyo birabareba. Nuko rero n'ejo nawe ugiye kubona mbona agakobwa kaje kambaye impenure kariya niko kari kukwigisha kwambara kuriya. Agakobwa nabonye kaje kukureba hano ngo ntabwo ndi buve hano ngo ntamubonye Miki. Honorine se? Ntabwo muzi izina ryiwe. Nise mama wanjye umenya ko turi muri viziyo. Ariko iyo viziyo ibabwira kwambara gutyo. Njye nakubwiye ngo ntabwo uri buva aha ngaha udahinduye uwo mwenda. Nese ndambara ikibazo. Byarutwa ujye ugafata n'igitenge cyanjye ukarenzaho. Ego mani ishobora byose. Igitenge cyawe nkakijyana ahubwo. Nkikenyeye se ngenda umugore. Noneho ubwo rero amahitamo nabiri. Urahitamo kwambara igitenge cyangwa isume cyangwa se wicara aho muri iyo saro nze twiyicariye twirebere filime basi. Sema wambabariye uyu munsi wonyine. Ntabwo nakwemerera. Ibyo wakoze ndahari. Ntabwo ushobora kongera kubikora ndi hano. Umunsi umwe wonyine. Nta burere n'abandi kuguhereza nk'umuntu w'umubyeyi. Wambabare bari ku muhanda ni umunsi umwe wonyine nzajya nambara ibigera ku birenge mbabarira. Ariko ubundi uri kunyumva? Cyangwa ndi kubwira uwundi muntu wo ku gasozi? Mama ndambara iki? Koko nga nawe mbwira. Ntabwo uri buva hariya. Uware wajya mu kirori cy'urubyiruko mu ngano ukagenda ukenyeye igitenge. Ibyo birori byose nibyo biri kuzana rwaserera hano wirirwa ugenda kuryamana n'utuntu tudafututse hejuru y'ibirori. Ibintu Regis yavuze warabyemeye kuri yambeshyeraga. Ntabyemereye se ubu hari icyo ntari kubona mu maso yanjye. Rega kwambara n'imyitwarire biratandukanye. Nshobora kwambara gutya ndi umwana mwiza kandi ndi umwana mwiza. Ahubwo amaje kubona ko Regis ari mukuru. Ego. Iriya mbobo. Iminsi tumaranye hano. Regis ntangiye kugenda mfata amagambo yagiye ambwira ndi kugenda nyahuza nkabona ko ibyo yambwiraga ari ukuri. Arakubeshya. Niba atambeshya hindura iyo kanzu noneho wambara yigera ku birenge. Nta yindi myenda mfite. Ambara igitenge cyanjye. Mama ntabwo nakambara igitenge dore aho ndi hano ntabwo bya uyibaze kujya mu rungano mungana ukagenda ukenyeye nese ngenda umugore. Ngana ariko uzi n'ibindi. Mva hanze hari ikanzu nazanye yanjye. Ireshya nk'iyo wambaye. Nibingana. Ese ubu ngubu uri kubona iyi kanzu ibaye iki? Uri kwikinira. Iyi kanzu ntabwo nayambara. Ntabwo nyine imeze gutya ariko ni ikindi gitambara ariko idoze gutya. Ego. Shama uri kwikinira. Iyi kanzu ireshya gutyo. Ntabwo wayambara. Mana ntabwo ngiye. Ubu se ngiye ko nyambaye uri kubona ntwite? Genda rero uyambare nurangiza ugende mu kirori sindayambaraho. Nta n'umuntu uyizi hano muri iyi quartier. Genda wambare iyo kanzu. Urakuze ntabwo ngiye ibintu wambara nabyambara. Ntabwo wumva. Mvuze ngo subira mu nzu. Mama reba barimo baramamagara. Ndavuze ngo subira mu nzu. Se wanyumvise. Ariko ubundi ushaka. Action. Action. Zoro. Action. Uri inshuti na Korodiya ngatuza. Hano ashobora kuba atari kukumva de. Wowe reka bano bamudufatire yicare nyine tumusengere bamufasha ataducika. Umura wubwo aricara tubimubwiye. Soro si wakwicara. Nerura sabyo nerura. Soroba tuza tuza. Icara hasi. Ati nerura nerura. Ati nerura nerura. Ibi biransegeje pe. Arabangije arankanga. Kuyango nerura kukanga. Ndahita muganda guterura mu kanya ngabanza wicare. Twagiye muri twagiye ugiye kuduhura arimo ariko nicara bahita bamufata nicara bamufata yego ndaza gutera mu kanya we ni icara icyo ushaka icyo usaba ndakiguha wicara icyo ushaka cyose turakiguha basi reka mbakubite abantu ndetse nicara oya gukubitana ni bibi ngabo bakubite ari gushaka sije vuba nimwe guseka nimwe gushaka yo kudukubita nimwe guseka sije ntabwo nkubita nawe sawa twagiye twagiye mu yaresa tukamwahura okay ndiko ncamo ndebo yabyanze nabakwemerere ikibuno nyoko Uzi kuri seriye mani. Uramutumye ubusangiye. Dukomeze. Leta ahita Devu, Devu ahita mbuza. Ahubwo dukore vuba vuba. Twagiye. Mana we igaragaze kiza umugaragu wawe. Action. Mu izina rya Yesu. Fire. Wavuze record. Wavuze action. Wavuze record. Yego. Action. Usumure. Nta maji nta kintu biba bibatwaye. Niba ari amajire. Sadi. Iwaho ni amajire. Sadi. Se. Buretse gato. Twagiye ase nk'uwari Fontina wasetse iki? Reka ngasubiremo uhita wowe wumva amagini. Yewe ni amagini koko. Cyo. Yesu we. Wagenda. Arasetse. Uri kwerekana iki? Ugiye kwicuruza koko nkuko babivuze mbimenye?